ibitangazamakuru bikomeye hano imbere mu gihugu mu Rwanda bimaze gutangaza inkuru ikomeye cyane bikesha Ministeri y'Ingabo z'u Rwanda. Bivuze ko hari intambara yacakinanyije ingabo z'u Rwanda Rwanda Defense Force n'inyeshyamba za FRN. Byari bikomeye cyane, benshi mu nyeshyamba bishwe, ibikoresho bikomeye, imbunda, amasasi, ibikoresho byinshi bya gisirikare byafashwe. Reka dukurikirane iby'ibitangazamakuru bibiri byatangaje harimo na radio y'igihugu, byinshi byagarutsweho bikomeye. Ese ibitangazamakuru byavuze iki kuri iyi ntambara yabaye mu ijoro rishyira kuri uyu wa mbere, byasize bamwe mu nyeshyamba bishwa abandi bagakomereka bikomeye? Muri amakuru ku buryo burambuye aya makuru tuyatangiye tubabwira ko mu ijoro ryakeye abarwanyi b'umutwe wa FLN bateye umurenge wabwiyeho mu karere ka Rusizi. Itangazo rya Ministeri y'Ingabo z'u Rwanda rikavuga ko hagati ya saa tatu na cumi n'itanu na saa tatu na mirongo itatu n'itanu z'ijoro abarwanyi b'umutwe wa FLN binjiye mu gihugu baturutse ahitwa Giturashyamba muri komini Mbabayi mu Burundi, bamba ku mugezi wa Ruhwa bagera nko muri metero ijana bavuye ku mupaka mu murenge wabwiyeye akagari Kanyamuzi umudugudu wa Rwamisave. Bahise bacakirana n'ingabo z'u Rwanda zari zihari zibicamo babiri zibatesha n'ibikoresho birimo imbunda imwe, amasasu agizwe na magazine zirindwi, grenade imwe, radio y'itumanaho ya motorola n'imyenda ya gisirikare cyangwa se impuzankano ebyiri zambarwa n'ingabo z'u Burundi. Abo barwanyi bahise basubira i Burundi bambutse umugezi wa Ruhwa utandukanya agace ka Ruhororo ko muri komini Mabayi i Burundi n'umurenge wa Bwiyeye muri Rusizi ku ruhande rw'u Rwanda, basubira mu ishyamba rya Kibira aho bari bateye baturuka. Mu murenge wa Bweye mu kagari ka Nyamuzi mu mudugudu wa Rwamisave hari habereye imirwano y'abarwanyi ba FRN bateye baturutse muri komini Mabayi mu Burundi, ingabo z'u Rwanda zikabasubizayo ndetse babiri muri bo zikabica. Amakuru yizewe nuko ngo iyo mirwano yatangiye hagana saa tatu z'ijoro n'iminota cumi n'umwe kuri iyo saha, abarwanyi baturutse mu ishyamba rya Kibira mu Burundi barashe ku birindiro by'ingabo z'u Rwanda biri mu kagari ka Nyamuzi. Ako kanya ingabo z'u Rwanda zahise zibasubiza inyuma zibarasaho bamwe muri bo bakomeretse abandi barapfa. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere hari amakuru avuga ko habonetse imirambo ibiri iri muri ako gace y'abo barwanyi. Saa saba z'ijoro hongeye kumvikana amasasu aho abo barwanyi bongeye kugaruka ingabo z'u Rwanda zikabasubiza inyuma. Bivuga ko bashobora kuba bari bagarutse gutwara imirambo y'abantu babo bari bapfuye. Hari ibikoresho bitandukanye byafatiwe muri ako gace by'abo barwanyi birimo imbunda, grenade imwe, icyombo kimwe, amasasu n'impuzankano ebyiri ziranga ingabo z'u Burundi. Nyuma yo kuraswaho aba barwanyi bahise bahungira mu ishyamba rya Kibira aho bafite ibirindiro. Bweyeye ni umwe mu mirenge cumi n'umunani igize akarere ka Rusizi hano imbibi n'u Burundi, aho bitandukanywa n'ishyamba rya Nyungwe n'umugezi wa Ruhwa. Si ubwa mbere Bweye igabweho ibitero by'iterabwoba kuko muri Nzeri 2019 inyeshyamba za FRN z'umutwe w'iterabwoba wa MRCD zagabye igitero ariko ingabo z'u Rwanda zikabatesha bataragera mu gace gatuwe n'abasivile. Herman Nsengimana kuri ubu uri imbere y'ubutabera yigambye ibitero byo muri Bweyeye byagabwe mu mpera za 2019, aho yumvikanye avuga ko abarwanyi ba FRN bagabye ibitero gace ka Bweyeye hafi y'ishyamba rya Nyungwe. Umurenge wa Bweyeye ugizwe n'utugari dutanu twose dukora ku ishyamba rya Nyungwe. Ku murongo wa telefone tukaba turi kumwe na mugenzi wacu Aphrodise Muhire wiriwe. Mira neza Didier. Muhire, ubu tuvugana uri muri uwo murenge wa Bweyeye, usanze abaturage bifashe bate nyuma y'ibi byabaye mu ijoro ryakeye? Nibyo tuvugana, turi mu murenge wa Bweyeye ni muri Nyamuzi akagari. Dusanzira abaturage bari mu mirimo yabo nk'uko bisanzwe rwose n'ahandi cyabaye. Urabona ko ari n'amasaha ya saa sita, bamwe bari guhingura abandi barimo baratunganya ibyakumanywa, ndetse ubuzima ni ubusanzwe bakomeje. Inzego z'umutekano n'iz'ubuyobozi busanzwe zabegereye zibabwira iki nyuma y'icyo gitero? Murakoze cyane, mfite amahirwe ndi kumwe na meya w'akarere ka Rusizi Kayumba FM. Inzego z'umutekano zirahari ndetse n'abandi bayobozi batandukanye. Meya mwiriweho? Yego. Abaturage rero murababwira iki cyangwa se mwababwira iki nyuma y'ibyabaye? Murakoze cyane, kuko nk'uko twabibonye Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu yabitangaje ejo hano habaye esida, umwanzi aratera, ariko nk'uko twabibonye ntabwo yasubiyeyo. Abaturage rero icyo twababwira ni uko bagomba kugumana ituze, ariko ngira ngo twasanze banabifite kuko babonye ko abana bari mu ishuri bari kwiga,
ba nyina na base barimo barasarura imyaka abandi barimo barayikorera tukaba rero tubabwira ko ubuyobozi burahari ingabo z'igihugu zirahari umutekano meze neza kandi nta wigimba w'uni ingabo z'u Rwanda hanyuma wenda tugana kwihuse hano kwicungira umutekano mu baturage bemeza gute urakoze cyane kwicungira umutekano n'ubundi abaturage basanzwe bigiramo uruhare kuko amarondo arakora tunaze nyabwambere twabiguye n'abaturage bari ku irondo noneho turakurikirana tunavugana n'ingabo ziri gukurikirana cyangwa ziri ku kazi rero tukaba dushimira abaturage uruhare rwabo ariko tunabasaba ko bagomba kugumya gukurikirana amakuru icyo bamenye cyose bayisangira n'ingabo z'igihugu kuko zidufasha gucunga umutekano kandi aho ukomeye nizo zijya imbere birumvikana ko rero n'abakora amarondo ariko bagomba kuyakora bafatanyije n'ingabo z'igihugu cyane cyane bafasha mu kumenya amakuru ku mwanzi impamvu mvuga icyo ngicyo ni uko abaturage bari hano bwiyeye baziranywe n'abaturage batuye hakurya i Burundi ndetse harimo n'abafitanye n'amasano ku buryo ntabwo biraborohera cyane kumenya amakuru y'ibitegurirwa hakurya hariya ni ngombwa ko rero bagomba kuyakurikirana kandi mu gihe bayamenye bakayasanyiriza murakoze bagiye gukurikira wese nta kindi gikurikiraho ni ugumya gukomeza ibikorwa byacu bisanzwe by'iterambere ingabo nazo zirakomeza akazi kazo ariko ashishikariza nyine abaturage kuzifasha kuziha mukaba gutenga mu bitugu murakoze cyane kwishyira ndakumva cyane muhire ubwo niho ukiri urabona nawe hatuje koko haratuje n'ukuri haratuje rwose abantu ubona ubuzima ni ubusanzwe azamare n'amasaha ya kumanywa yo kujya ku meza abantu bari mu mirimo igendanye n'icyo gikorwa nta kibazo na kimwe gihari nta kimwe twanyuzeho twabonye ituze mu bantu yego afrodise muhire reka tugushimire urakoze cyane murakoze agiye no gukurikiraho inama n'abaturage ubu niyo turimo kwerekezamo afrodise muhire twavuganaga ari mu karere ka rusizi by'umwihariko mu murenge wa bweyeye aho minisiteri y'ingabo z'u rwanda ivuga ko hari abarwanyi ba FLN bashatse kuhamenera babiri muri bo bicwa mu ijoro ryakeye ubwo bari bamaze nyine kwinjira ku butaka bw'u rwanda mu murenge wa bweyeye ho mu karere ka rusizi baturutse mu burundi reka dukomeze n'ayo makuru noneho twerekeza mu karere ka rubavu twerekeza rubavu aho bamwe mu batuye aka karere bifuza ko hakorwa ubushakashatsi bwimbitse mu gace batuyemo kuko imitingito ikomeje gukurikira iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo yatumye inzu zabo ziyasa ndetse zikaba zigaragara nk'izirimo kurigita bifuza ko hakorwa ubushakashatsi bwimbitse muri aka gace hakarebwa niba imisate yahagaragaye idatanga impuruza ku kiza gishobora kubageraho kirenze ibyo barimo kubona ubu ku buryo bakwimurwa hakiri kare uretse inzu ziyashije mu mudugudu w'isangano imitingito yangije ibikorwa remezo by'amazi n'imihanda aho bwije tubona ari amahoro twumva imitingito tukagira ngo ni ibisanzwe ariko bwajya kugera mu gitondo tugasanga inzu zasenyutse ariko none uko gusenyuka kukaba kudasanzwe akaba atari ugusenyuka kw'imitingito yenda guturutse hejuru ahubwo bigaragara ko ari umurongo umwe ndetse bigaragara ko uwo mututu izo nzu zasenyutse zose zirimo kuri uwo murongo bigaragara ko uwo mututu waturutse hasi kuko mu by'ukuri urabona ushoreye inzu wanyuragaho ntiwayikatiraga wasatuye inzu unyuze ukayigwasatura ntituzi ngo waturutse ntituzi ngo wagarukiye he hano rero iwacu amazu menshi yangiritse yasadutse igikomeye giteye ubwoba ni uko turimo kumva muri uwo mututu haturukamo n'umwuka urukunuka tukaba dutekereza ko ibindi birunga byaharukira cyangwa se yaboneka n'izindi ngaruka akabura cyari kwisatura nk'uko mubireba by'umwihariko inzu uruhande rumwe guhitse no mu nzu naho hari kugenda hika ku buryo utizeye yuko mu masaha ari imbere ikiraza gukurikiraho ubundi butabazi twifuza ni ukugaragaza ni ugushaka abashakashatsi babifitemo ubumenyi bakagaragaza kuturebera ikibazo gihari ahangaha by'umwihariko kubera yuko na mbere hose ibirunga byajyaga biba ikirunga cya 2002 cyarutse ndi muri uno mugi cyararukaga imitingito ikaba ariko imitingito yo ni umunsi wa none itandukanye n'imitingito yabanje kubera yuko ubu ngubu sikiri gukangwa yuko ari inzu nshya cyangwa imeze ute iri kuza igasatura n'umuhanda bityo umwuka uvamo nawo ugasanga uteje ikibazo kubera yuko uhumura nk'umwuka wa gaze aho ubutaka bwiyasa hakazamo ino kapusire izi kapusire muri icyo gihe nabibonaga nayo nabonye ni ukuvuga ko rero twebwe wenda nk'uko nabyifuza nangwa n'abandi baturage muri rusange
mubyerekeranye hano mu mudugudu w'isangano nuko batwoherereza abantu bakaza bagapima inzobere mu byerekeranye n'ubutaka bakaza bagapima hano iwacu bakareba ikiri munsi kuko umuntu ari gukandagira ugasanga hari gutigita hasi tukaba dufite imbungenge yuko rero niba twakandagira niba twarara muri ya mazu dufite imbungenge yuko dushobora gukandagira tukarigita